mukomere cyane twese turakomeye nanjye ndakomeye nizere ko abanyarwanda bari mu mwuka mwiza w'ibyishimo niko navuga mu yandi magambo abanyarwanda turanezerewe ku maso yacu abagore n'igihe cyo guseka bakongera bagaheka abana bakajya mu nsenge bakikaraga kwa kuri disi we ariko bishop noneho ko numva usa n'uzanye amakuru mashya ibi noneho bo nta na rimwe nigizemo abantu amakuru atari mashya sibyo kuko ngewe Imana yanshyize update yego ntago bisaba kuncaginga sibyo Uwiteka arayimba umukuru w'igihugu atugejejeho insengero tayari duhereza amakuru neza mbonereho no kukwibutsa ko ibintu tuvugira kuri kamera dushobora kubibazwa tugomba kubibazwa kuko tugasubiramo icyo twagize gute twavuze ngaho rero mbwira iyo nkuru ahantu yikuye umbwire aho wiriwe bwa mbere urambwira aho wiriwe umbwira amakuru mashyashya uhavanye kugira ngo abakunzi bacu tutaza kubashyira mu rujijo n'urungabangabo bo urakuze cyane yego mbere na mbere ko dutangira ikiganiro zemo neza sibyo yego bivuze ngo abo bawunyuzemo neza bemere kongera gusubira aho bahoze yego bagakora sibyo kuko hari abantu biteguye muri kino gihe kirenzeho ukwezi n'umva ukwezi ushobora kuba kurenzeho iminsi mikeya bari bariteguye barimbisha insengero zabo mu byari bikenewe byose bashyiraho imirinda nk'uyu bigega sound proof n'ibindi byose ndetse harimo nabongereye ubuso bw'urusengero ariko bagategereza ko gati tuzafungurirwa bigenze gute bagakomanga gasanga aracyakinze ariko bigaragaje yuko ijambo ry'umukuru w'igihugu ritanze ikizire yuko muri weekend itaha abantu bari busubire mu nsengero zabo bagasenga rwose nta kibazo kuko koze kumfasha ikinyarwanda bizi ko ari icyacu ariko kiratugora nubwo tukivukamo yego mu ijambo rye atangaje urumva neza ndetse n'abanyarwanda bumve kino kintu we agaragaje yuko hari harashyizweho imirongo insengero zigomba kuba zifite kandi hari ababigerageje nyine kubikora ibyo bintu sibyo yego ni ukuvuga ko bari barabikoze bakaba batari bafungurirwa hari ikindi kintu cyari gitegerejwe sibyo bivuze ngo aya masengesho yo gusengera igihugu abaye uyu munsi wa none icyifuzo cyangwa se icyo ubona yaragamije ko ari ukongera ngo umukuru w'igihugu yongere ahure n'abanyamadini yongere agirane nabo ikiganiro cy'umwihariko mbere y'uko izi nsengero zifungurwa yego cyari ikiganiro cy'umwihariko kuko ntago abakristo bose babashije kwitabira n'amasengesho bari abayobozi b'amadini n'amatorero bivuze ngo ahangaha niho hagaragaje umurongo y'uko gusa aberetse y'uko hariho abantu benshi barimo barakeka ibintu bitari byo bashaka kuvuga ngo leta ngo yivanze mu myemerere Emana we Yesu we ingoma yawe ni amamare Siribi Studio ni igisubizo cyawe bahanzi baririmbyi namwe makorari mwifuza gukoresha indirimbo zanyu muri studio ni mugane Siribi Studio tubakorere neza audio na video wifuza gukora live recording cyangwa se live tugane tubigufashemo ufite ubukwe ukabukeneye abagufatira amashusho n'amafoto yabyo neza ntugire impungenge gana Siribi Studio ibiciro byacu ntabwo bikanganye dukora mu mujyi wa Musanze ndetse no mu mujyi wa Gisoro muri Uganda akarusho kandi ku baririmbyi ushaka gukora indirimbo 3 wongezwa iya 4 ku buntu ukeneye ibindi bisobanuro hamagara 0788 97 81 24 Siribi Studio ni igisubizo cyawe. Reka twongere tubasuze kandi tubifurize amahoro y'Imana aho muherereye abari mu gihugu cy'u Rwanda n'abari hanze yacyo mwese ni mugubwe neza kandi mugubwe neza cyane nkuko mubibona kuri kamera zacu turi kumwe n'umukozi w'Imana witwa Bishop Ntama muvuze kubera ko atari ubwa mbere tubanye kandi koko mwaramukunze twarabibonye dukurikije uburyo mwamurebye uyu munsi rero twongeye kumuhamagara ariko tumuhamagariye impamvu ikomeye cyane bitewe n'ahantu avuye ahantu yiriwe. Bishop uraho neza?
mukomere cyane, twese turakomeye, nanjye ndakomeye. Nizere ko abanyarwanda bari mu mwuka mwiza w'ibyishimo, niko navuga mu yandi magambo. Abanyarwanda turanezerewe ku maso yacu. Abagore ni igihe cyo guseka, bakongera bagaheka abana bakajya mu nsengero bakikaraga kwa kuri disi we. ariko bishop noneho ko numva usa n'uzanye amakuru mashya ibi noneho bo nta na rimwe nigizemo abana amakuru atari mashya, sibyo? Kuko ngewe Imana yanshyize update. Yego, ntago bisaba kuncaginga, sibyo? Uwiteka arayampa, yego, ayatampaye nyakura kuri beneyo. Bivuze rero ngo amakuru mafite abayizewe kandi ayahorana, abayizewe kandi urayahora. Niyo mpamvu mvuze ngo ni igihe cyo kongera kubona abagore bishop basirimba kwa kundi. Reka mbanze ngusengera Imana. Buretse gusenga ndaje ndaguha umwanya. Bishop waretse nkabanza akagusengera Imana ugakunda ukatugezaho icyo Imana yagutumye n'inkuru nshyashyo tuzane. Nta kibazo, senga Imana. Ntabwo nifuza kuri bwongereho cyangwa ugabanye. Ndashaka kubanza kugushyira mu mbaraga z'Imana. Nta kibazo, dusenga Imana dukomeze ikiganiro, nta kintu bitwa. Mu izina rya Yesu Kristo ndaguhamagaye kuko uri Imana nzima kandi ukunda abagukunda, abagushakana umwete bazakubona. Yego. Akanya turi mu kiganiro ndakwinginze ngo ohereze abamarayika, ingabo z'ijuru zibane natwe, nanze umudayimoni kirogoya mu izina rya Yesu Kristo. Zamura ibendera ry'ubutsinzi hagati muri twebwe, uhereze umugisha abadukurikiye mu izina ryawe ryera mbisabye nizeyemo, amen. Amen. Karibu bishop. Nawe ngwe karibu ariko ntukayimengeye nyine nawe ndayiguhaye, tubane mu kiganiro ndetse n'abanyarwanda bagiye kunezerwa, sibyo? Tugakora ikiganiro cyiza cyuzuyemo uburyohe n'amavuta y'Imana, sibyo? Kuko hari abantu baramaze iminsi myinshi bayekenya amenyo, nabyo ntago nabura kubibabwira. Hari abandi bamaze iminsi bishimyemo gakeya, ubwo mvuze ku ruhande rw'abarokore nabuzura umwuka wera. None hari n'abandi baramaze igihe kirenga ukwezi batakandagira mu rusengero, sibyo se? Ariko amahirwe adahoraho, sibyo? Arongera arabonetse, ndumva ibyishimo n'akamwenyu kajya kugaragara ku matama y'abanyarwanda ndetse n'abakristo muri rusange, cyane cyane abizeye Imana. Ushaka kuvuga ko insengero zafunguwe? Insengero rwose ubu imiryango yafungutse rwose, nkurikije ijambo umukuru w'igihugu atugejejeho. Insengero tayari. Duhereza amakuru neza, mbonereho no kukwibutsa ko ibintu tuvugira kuri kamera dushobora kubibazwa. Tugomba kubibazwa kuko tugasubiramo icyo twagize gute twavuze. Ngaho rero mbwira iyo nkuru ahantu yikuye, umbwire aho wiriwe. Bwa mbere urambwira aho wiriwe, umbwira amakuru mashyashya uhavanye kugira ngo abakunzi bacu tutaza kubashyira mu rujijo n'urungabangabo. Bo urakuze cyane. Yego. Mbere na mbere ko dutangira ikiganiro, buriya ibintu byose bigira isoko, sibyo? Ijambo ry'icyizere ntago ari nge bishop ritanze. Yego. Ijambo ry'icyizere ritanzwe n'umukuru w'igihugu. Uranyumva neza? Yego. Bo ntago ubushize ubwabivugiraga muri kabineti, ntago yari yavuze ijambo rimeze nk'iryo tubwiye umunsi wa none, sibyo? Yari yavuze ati izi nsengero ubundi muvuga ngo bafunze amakanisa, ni inganda, nta mavomo, niki gitumye nta cyabaye nyine bite mbese, sibyo? Ariko uyu munsi wa none nimba tweretse yuko umurongo ngenderwaho wari waratanzwe, hari abawunyuzemo neza, sibyo? Yego. Bivuze ngo abo bawunyuzemo neza bemere kongera gusubira aho bahoze. Yego. Bagakora, sibyo? Kuko hari abantu biteguye muri kino gihe kirenzeho ukwezi, ndumva ukwezi dushobora kuba kurenzeho iminsi mikeya, bari bariteguye barimbisha insengero zabo mu byari bikenewe byose, bashyiraho imirinda nk'uyu bigega, sound proof n'ibindi byose, ndetse harimo nabongereye ubuso bw'urusengero. Ariko bagategereza ko gati tuzafungurirwa bigenze gute, bagakomanga gasanga aracyakinze. Ariko bigaragaje yuko ijambo ry'umukuru w'igihugu ritanze ikizire yuko muri weekend itaha abantu bari busuye mu nsengero zabo bagasenga rwose nta kibazo. Kuko uyu munsi tugiye kubona gutangira nk'ejo cyangwa ejo bundi, tugiye kubona komite ngenzuzi imwe yafunze insengero, tugiye kongera kuyibona yongera ica ku nsengero ireba aho bigeze. Ireba oya, si ireba kuko izujuje ibisabwa zararipotinze byararangiye, sibyo?
izo nizo bagiye guheraho barekure abantu basenge nk'uko byari bisanzwe. Nyakubahwa umukuru w'igihugu yavuze ko se insengero zigomba gufungurwa bo mu magambo ye, mu ijambo rye. Mu ijambo rye urakoze kumfasha ikinyarwanda bizi ko ari icyacu ariko kiratugora nubwo tukivukamo. Yego. Mu ijambo rye atangaje urumva neza ndetse n'abanyarwanda bumve kino kintu. We agaragaje yuko hari harashyizweho imirongo insengero zigomba kuba zifite kandi hari ababigerageje nyine kubikora ibyo bintu. Sibyo? Yego. Ni ukuvuga ko bari barabikoze bakaba batari bafungurirwa, hari ikindi kintu cyari gitegerejwe. Sibyo? Bivuze ngo aya masengesho yo gusengera igihugu abaye uyu munsi wa none, icyifuzo cyangwa se icyo ubona yaragamije kwari ukongera ngo umukuru w'igihugu yongere ahure n'abanyamadini, yongere agirane nabo ikiganiro cy'umwihariko mbere y'uko izi nsengero zifungurwa. Yego. Cyari ikiganiro cy'umwihariko kuko ntago abakristo bose babashije kwitabira n'amasengesho, bari abayobozi b'amadini n'amatorero. Bivuze ngo ahangaha niho hagaragaje umurongo y'uko gusa aberetse y'uko hari abantu benshi barimo barakeka ibintu bitari byo, bashaka kuvuga ngo leta ngo yivanze mu myemerere ya gikristo cyangwa se yivanze mu madini, politike bayishyize mu madini. Atanze umurongo y'uko umuco na politike n'imyemerere ari iyi ngiyi yacu nyine dusenga, abadiva barokora, abakatolike n'abandi n'abayisilamu bose, buri wese bitewe n'imyemerere ye. Sibyo? Nguko ari bitatu aberetse y'uko mbese urebye ni ntego nyamukuru agira ngo abereke y'uko ibyo bintu bavuga ngo byarivanze n'ubundi bidasigana, ari ibintu byuzuzanya umunsi ku munsi. Ibyo twebwe nk'abakristo cyangwa nk'abantu bari hanze twakuze tubwirwa ngo umusaraba. Nibyo tuvuga haleluya amina. Yego. Ni igihe cyo urabona hari ijambo riri muri Yesaya bivuga ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu, ndumva ari Yesaya 125 ngira ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu ngo ni kuwiteka gusa abantu. Sibyo? Hari igihe nyine abantu njye nkunda kuvisha kuri kwinshi, hari igihe abantu noneho bazagera bakanavuga ati nk'uko imisozi igose Nyabugogo ni kuwiteka gusa abantu. Bitewe n'iki? Umuco nyarwanda numara kwinjira mu madini. Sibyo? Hari ibyo tuzakora umuco w'Abisirayeli tubizane mu muco wacu kugira ngo twubahe Imana na za kirazira bigendane neza kandi nta muntu bigushije. Sibyo? Urugero, nimba tuzi ko kugambanira igihugu kizira. Sibyo? Ari naho yagarutse ku bantu b'abanyamadini, ariko haketswe yuko cyangwa hagaragayemo impungenge yuko hari abantu bahanze bashobora kuba barakoranye nabo bagatangaza inkuru z'incamugongo ku gihugu, reka nzite incamugongo cyangwa se zigikuba. Izo nkuru akaba arizo zatumye politiki isa nkaho igaragara cyane mu matorero, ari byatumye abantu bavuga ngo ngo politiki ngo abapasiteri n'abandi bose navuga butumwa n'abahanuzi babona umurongo wo guhanura. Sibyo? Nyine yashatse kugaragaza yuko umuco nyarwanda nituwinjizamo, kuko hari umuco mwinshi muri bira, harimo umuco mwinshi w'Abisiraheli ari nawo wasumbye, uranyumva neza, ari nawo wasumbye w'Abanyarwanda. Wandikwa muri Bibiliya tuwugenderaho. Uyu munsi none nta munyarwanda utazi ko tuzataha Isiyoni, naho utazi ko tuzagikana, naho utazi ko Yerusalemu ari umurwa w'amahoro. Ariko se Kigali ho ni umurwa w'intambara? Ni umurwa w'amahoro nawo. Urakoze cyane. Bivuze ngo nimba Yerusalemu twemera ko ari umurwa w'amahoro, igihe kigiye kugera twemereye yuko na Kigali ari umurwa w'amahoro. Sibyo? Nimba twemera yuko mwumvishe iyo migi yose yanditse muri Bibiliya, yego, ariyo kugira ngo turuhukiremo tubonane n'ubwiza bw'Imana. Twagiye komeza. Bivuze ngo uri kunyumva neza muvana? Ndakumva cyane. N'abanyarwanda ni banyumva. Sibyo? Cyane cyane abumva ururimi rwacu rw'ikinyarwanda Imana dahaye ndabize ngo barenga miliyoni 40 na zingahe. Sibyo? Akana kariko kose karengera igihugu cy'u Rwanda kavuye muri Bibiliya, kavuye mu muco, kavuye no muri politiki. Ni igihe cyo kugakoresha kugira ngo igihugu cy'u Rwanda gitere imbere. Ntabwo ari igihe cyo gukoresha intege nkeya z'Abanyarwanda, kuko buriya hari ikintu abantu batamenye ariko cyari gihari. Intege nke z'Abanyarwanda zari ziri mu myemerere no mu myumvire.
kuko niho hantu honyine hagaragaye. Ntabwo umunyepolitiki umunsi wa none yaza kugira ngo mpereze ikibanza cyawe, niko leta ivuze ngo ugitange atakweretse urwandiko. Ariko byari byoroshye ko umuhanuzi cyangwa umuvugabutumwa cyangwa pasiteri akubwira ngo iriya nzu ngo Imana iravuze ngo yizane, kubera ya myizerere n'imyemerere ukayitanga utabaje n'uwo mwashakanye. Ariko Bishop, reka twumvikane, Imana yivuze nta kindi cyo kwitambika. None se ari Imana ibivuze hari icyo bitwaye? Ntabwo navuze Imana, sibyo? Hoya umuhanuzi aje akavuga ngo Imana iravuze ngo mpereze iriya nzu. Natwe twaragabiwe, sibyo? Nimba utaragaba ariko ushaka waragabiwe, sibyo? Tuzi twese uburyo ki Imana ikora. Ese nawe uremera yuko abanyarwanda bose cyangwa abasenga bose bumva ijwi ry'Imana? Abasenga bose siko bumva ijwi ry'Imana. Basi se ariko kuva mu byaha niko kujijuka. Ntabwo umuntu usenga aba arenjeje, aba ashobora kugira uwo mwuka wo gutandukanya ibintu. Urakoze, sibyo? Ariko se wari uzi ko abanyamasengesho bose cyangwa se abantu bose binjiye mu rusengero, sibyo? Wemera yuko bizera yuko umuntu wese uba uhagaze imbere yabo ibigiye kumuvamo byose biba bivuye ku Mana? Niko bimeze. Reka twoye kuko twasanze ariko bimeze. Reka twoye kujya yenda muri deba, komeza tugezeho uburyo amadini agiye gufungurwamo, ubundi noneho tumenyesha abanyarwanda iyo nkuru nshyashya uzanye. Nyine nande mudabihuza n'umuco kugira ngo byorohere leta y'u Rwanda. Komeza. Nimba leta yacu yaratanze ingero ikagaragaza yuko hari abantu cyangwa se abayobozi b'amadini bagiye bafata icyitwa inshingano zabo bakazikoresha mu nyungu zabo bwite, uyu munsi wa none yego bishobora kuba bitarabaye mu gihugu cyacu, ariko n'ingero zaragaragaye. None se nta bagaragaye bafata ibiturisha bakabwira abanyarwanda ngo nibaze bazana amafaranga yabo batura imiruho yabo mu biseke? Ibyo ni byabaye ku manywa y'ihanga, ngo tura agahinda inote bakayita agahinda, bakayita umubabaro, bakayita umuruho wawe, ngo tura imitwaro wikoreye, amafaranga akaba imitwaro tukayatura mu biseke, ngo turimo turikiza imivumo n'imikoshi. Ese imivumo y'amafaranga ufite mu mufuka, umuvumo w'amafaranga uwo ninde uwuvuma ngo nanjye wumva? Cyangwa se ahuvuma abanyarwanda bose bavumwe umuvumo w'amafaranga? Icyo cyari kimwe. Agaragaje itaka, abanyarwanda ntibanyumve neza kino kintu, agaragaje uwafashe itaka kandi ngo ni umukozi w'Imana akarirunda, hanyuma agahamagaza ibihumbi by'abantu bikaza, buri wese akazana igitiyo, nako ikiyiko, igitiyo nari nkabije, ikiyiko, ngo buri wese akarya kuri iryo taka. Tuvugishije ukuri pe, wenda tuvuge wenda katari itaka ry'Igasabo bariye cyangwa se ryo muri uru Rwanda, ariko se tuvugishije ukuri, uwo mwuka w'Imana, itaka Yesu atagaburiye abantu, itaka Imana itagaburiye abantu. Icyakora tuzi neza yuko Imana yafashe umukungugu ikawubumbamo umuntu, ariko nta hantu namwe igaragaza yuko umukungugu yaba yarawugaburiye abantu. Ubwo se iyo Mana ni nshyashya yavumbuwe abo bakozi b'Imana bakoreraga, yaba ari Imana yeditinzwe? Ni Imana bwoko ki yaba yarigeze kuri urwo gukoresha abakozi b'Imana ibyo bitangaza? Twigire ku madini yacu n'amatorero yacu uyu munsi wa none turimo turakomorerwa gafungura. Ese tugiye kwinjirana ngamba ki muri aya matorero? Twemeye cyangwa se twumvishe impanuro z'umukuru w'igihugu? Twe nk'abanyamadini tubana n'inama za buri munsi, tumenye ngo intama yavunitse ni iyihe, kuko ndumva umukuru w'igihugu ntabwo abasha kumenya ngo umunyarwanda ngo wasohowe mu nzu kurusha pasiteri ubana nawe buri munsi, cyangwa se kurusha diyakoni baturanye. Uwo mudiyakoni niwe ubasha kumenya ngo uyu nguyu ari muri piriyave. Ndagira ngo twiganire twe nk'abanyarwanda pe, izi ntama uyu munsi hano tugiye kongera kwinjirana mu matwara mashyashya mu nsengero, dukomorere tugarure siyasa nk'izambere, cyangwa tuzanye ukuri kw'ijambo n'ukuri k'umuco w'u Rwanda na politiki y'u Rwanda ibyiteganya? Kuko uko agaragaje ko umuntu uzatatira igihango cy'u Rwanda cyangwa se politiki ibyo yemera mu Rwanda, ntabwo ubundi rwose ntabwo ruzarara rwose mbibabwiza.
kirazira n'indangagaciro za kinyarwanda nuzikura mu itorero ryawe ugashaka kuzana ibyahe ngo iby'ikana ngo batuburiye divayi, nibyo turabizi ko yatuburiwe ikana, ariko igihe kirageze ngo inyigisho z'abanyamadini nk'uko bigaragara ziba ari inyigisho zikangurira bene igihugu gukorera igihugu, kurwanira igihugu ishyaka, kugira ngo natwe tuzamuke tugire mu ntera y'ibihugu byateye imbere, twikure mu nzira y'ubukene. Kuko twari dufite inyigisho hanze ahangaha ziganisha abantu mu bukene, ntabwo natinya kubivuga, kuko niba twari dufite inyigisho zivuga ngo zana arizo nyigisho zacu, ni ibigaragaza yuko twari dukwiye guhindura identite y'inyigisho tukazana inyigisho zivuga ngo natwe dutange. Ese mushumba ko bose baguhaye, wowe wahaye nde? Tuvugishije ukuri, warabasabye, ariko igihe kirageze ngo natwe dukure mu byo batanze tubahe. Nimba kuva muri 70 abantu baratangaga amaturo n'icyacu, na n'uyu munsi insengero zikaba zifunzwe zaje zikiyatanga, aribyo navuze ubushize abantu bagasa nkaho bashatse kundakarira, ariko ntabwo byari ngombwa ko bandakarira, ngo byari ngombwa bumve ibyo mbabwiye. Nimba kuva muri 70 ayo data yatanze, nanjye kuva mu myaka 20 maze mu rusengero nturu ayo twatanze, igihe n'icyari kigeze ngo ayo mafaranga yose, ese kuko Imana yari yatwaraga imidugudu n'isengero zagiye byubaka n'abakristo mu nkunga zabo ako kanya, igisenge mwitange, idirishya twitange, itafari twitange, fondation twitange, uruzitiro twitange, mvuze amaturo twabaga twaratanze. Ubu noneho tugiye kubona insengero izindi bagiye kuzirekura, ariko tugiye kubona insengero zitigeze zikora ikintu na kimwe, kandi kuva muri 70 zarakiraga amaturo n'icyacu yaribwaga n'Imana kuva icyo gihe kugeza uyu munsi wa none. Nimba hari insengero zigiye kurekurwa izindi zikaba zigiye gumya zifunze, biraza kugaragaza ngo ayo twatanze yamaze iki? Imana yashyize mu gitebo irayatwara, kuko bagaragaje ko atari yo barya, kuko barahembwaga. Nimba barahembwaga shano byo turaza kuyibona, ariko by'umwihariko twebwe nk'abanyarwanda reka mumfashe dushimire inzego zacu bwite za leta, kuko zagiye ziba mu ruhande rwacu. Ibi zabikoze mu rwego rw'inyungu z'abanyarwanda n'abaturarwanda, kuko Pascal ndagira ngo ikintu nawe ukibwira abanyarwanda. Hari ijambo avuze ngo nubwo turimo turabireba neza tubishyiramo ubushishozi, bashaka gufungura insengero, sibyo, ariko hagiye kujyaho systeme yo gushaka uburyo natwe twakuramo makeya y'abanyarwanda, sibyo se, dushaka kugabanyaho nyine batange. Avuze icya kindi cya misoro y'ubushize, izanye zigomba gusora kuyo nibura ya porosa ya matura n'ibya bya 10 tuboneho porosa yacu gatoya tukabone. Nyakubahwa yabivuzeho, yabivuze nyine ko bagomba nyine kugira makeya nyine nabo bagomba gukuraho, sibyo. Amuyo bigwizagaho yose ntabwo bagomba kuyagumana yose, bakureho makeya bayazane muri societe civile nayo ibeho mu buryo buziguye, kuko hari ukuntu barijishaga bagakubitira leta muri mituweli ngo batanze mituweli z'abana 100, kandi mituweli zatanzwe n'abakristo mu rusengero, uranyumva neza, ariko bigata byitirirwa itorero ngo niyo ryabikoze. Isanduku y'itorero ikagumya aho ngaho yuzuye, isanduku y'itorero ikagumya yuzuye, bagata bashyiraho igiseke ngo mushyiremo ituro ryo gutangira abakene mituweli, tukazamenya ko yari yuzuye batangiye gusubiranamo, bamwe bayibye. Mwumvishe iyo sanduku rero niyo leta ishaka gushyiramo itoroshi ngo imenye harimo ibingana iki. Ariko se kuki leta yari yaratinze? Bo yabahaye butangwa bashyiraho na ngenda, ibihangane mbivuge gutya, sibyo, kuko yabahaye kurya bararya basinda ibiryo, simvuze inzoga kuko harimo n'abazinywa, basinze umurengo w'amafaranga. Uwo murengo rero ni watumye bazana mwiryane, ahubwo bakereye politike muri bo, baranje bayibeshyera ngo ni leta yizanye kandi rero bayikereye, kuko ubugambanyi bwa mbere niho babukoze. Bagiye bagambana ngo uyu nguyu ngakomoka, ngo uyu nguyu ngateye gutya, ngo uyu ngurabona ngurumva, sibyo, ngo ni runaka wamuzanye, niho babizanye mu itorero. Bikozwe n'iki? Na ya sanduku abakristo batamenya, sibyo. Ariko Pascal mbambwiza ukuri, ndabizi ko nawe uri mutumishi wa Mungu. Yego.
kandi nzi ko neza uri umugabo w'umuhamagaro Imana yahamagaye ikamuha n'inshingano ikaguha n'inama uyoboye. Iyi sanduku simvuze ya leta, mvuze isanduku y'itorero. Yego. Ubundi irangirira he? Bo ubundi iyi sanduku wenda dukuraho amatorero y'abantu ku giti cyabo. Reka aho ngaho ngira icyo mvugaho. Isanduku y'itorero cyangwa se umutungo w'itorero uba ugomba gukora ibikorwa by'itorero, ndetse uwo mutungo ukanafasha abakozi b'itorero kubaho muri ubu buryo cyangwa ubundi. Ariko ubundi ngewe icyo nemera nuko abenshi batakarije mu gukora ibikorwa byose, kugaburira abo bakozi b'itorero no kubahemba kubagira imishahara. Ariko buriya hari igikorwa abantu bibagiwe, ari nacyo cyatumye Imana navuga ngo yabacishijeho akanyafu. Yego. Bibagiwe ikintu cyitwa umukene, bibagiwe imfubyi, bibagirwa abapfakazi. Uyu munsi utunguye umupasitori ufite urusengero rurimo abantu yenda 500, si bakeya? Yego. Ukamubaza ngo abapfakazi ufitemo ni bangahe, ashobora kutabamenya. Imfubyi ufitemo ni zingahe, ashobora kutazimenya. Nujya no kubireba neza urasanga no mu kwimika hagiye hazamo kwimika abantu bafite akantu cyane. Kuko ngewe ndabizi abantu benshi bagiye bansaba ko abantu baransuraga bamara kuva mu rugo bakambwira ngo turashaka kwimika kubera yenda mu karo babonye, sibyo? Uyu munsi rero hari ibintu abantu birengagije bituma Imana nayo ikubita abantu iki akanyafu, ariko yiugarutse Imana nayo irakugarukira. Bo Imana yagiye ikebura abantu mu ngeri zigiye zitandukanye, ariko ubivuze neza, sibyo? Iyo sanduku n'ubundi bikorwa by'itorero byakorwaga n'abakristo, kandi iyo sanduku idahari idakorwamo. Noneho bakarenzaho n'ituro ryo kwakira umushyitsi rigatangwa n'abakristo, isanduku ihari kandi hari uruzitiro, isanduku ihari, uruzitiro kubukwa n'abakristo. Rwabaye nka rwa rundi rwo ku kigo cy'amashuri, ugasanga so yahize atanga amafaranga y'uruzitiro. Yego. Nawe uhize rwaranze kuzura rugitangwa. Ubwo n'umwuzukuru azahiga uruzitiro rugitangwa. Buri kumwaka utashye abana bakazana amafaranga y'uruzitiro. Sibyo? Ariko tujyane mu neza. Amatora y'abantu ku giti cyabo nta kibazo, ubwo niho amafaranga yarangiriraga kuri nyiri gushinga urusengero. Niho amafaranga yarangiriraga. Leta ni ishizemo akaboko, reka idukuremo make yacu. Sibyo? Make yazafasha abana ku mashuri bakarya, make yazubaka imihanda, agakora n'ibindi bikorwa bya leta. Make azishyura, azafasha kwishyura umunyerondo nkaryama ngasinzira, kuko hari abantu batishyura n'umutekano, kandi nabo abo bawurinda nabo bakeneye kwishyurwa. Erega buriya ngewe icyo mbona amadini, kandi ngewe reka nkubwire ikintu kibura kintera n'umujinya. Amadini nareke kwitandukanya na leta. Bigize abamarayika nk'abakorera mu kirere, noneho bagira ngo leta yo ngo kuko ngo leta ngo nta mwuka we rigira, ngo yo ngigendera ku butaka bo bakagendera mu bicunga y'Imana iba. Mwumvishe bo bari ngo mu by'Imana ikora, ngo bari mu cyumba cyo hejuru. Urakoze cyane, ngo aho ngo niho batuye amatorero, ngo niho yaratuye. Ariko noneho reka turebe aho leta yagenderaga hasi nk'uko babigaragazaga, nabo mu kirere cyabo turebe ko bakikaho gatoya, bakaza bagasatira aho leta ikorera, noneho bagakora ibyo leta izi, sibyo? Kuko ibingibi buriya ubushize sinabikubwiye kino kintu, nabwo ntibirukanya ikosa bakoze, nuko birukanya abahanuzi bakabagira ibicamuke, bakirukira kuri internet, kuko ariho bari bafite insengero zidakumirwa. Yego. Bamaze kugera kuri internet bagaragaje amarorerwa akorerwa mu rusengero, kuko baraje bahita baboga amashereka bonse, ayo bonse mu rusengero baje kuyaboga hano kuri internet. Leta ibira yabonye, kuko leta ntabwo yagiye mu nsengero ngiyabone, yabonye hano kuri internet, sibyo? Mu kubagira ibicamuke niho n'ababagabo babandi bavuga ngo bakora hanze y'igihugu, ngo ba muri opposition iteka ryose baba batifuza u Rwanda ibyiza, babonye bari kuboga ayo mashereka bonse mu nsengero, bati baranaho bahatubogira ibinyoma byacu, batangira kubacamo. Leta nabyira bibona, sibyo? Ibibonye rero iza kubereka yuko imyemerere yabo hari aho ihuriye na politiki.
niyo training bari bamazemo kino cyengeye kirenze ukwezi barimo bariga uburyo politike huye n'imyemerere yacu ya buri munsi sibyo kandi tansi aha ngaha hagira umuntu byitambika we ntago ari buze amakanya ni ikibando kuko ijambo ry'umuyobozi mukuru w'igihugu ni ntakorwaho tubyemere sibyo ndabizi nyine abahita bavuga ngo ni igitugu ngo urumva ngarongeye ngibiki n'ibiki nta kibazo nabyonge twebwe buriya cya gitugu nge nk'umunyarwanda nivuze ku gitugu cyane ku yandi nge nk'umunyarwanda cya gitugu ndacyemera ese ko twamwitoreye ijana kira ndacyemera oya nta kibazo nta kibegekeho uretse gato uriya ni Mose Imana yaduhaye abantu babyange babyemere nta kibegekeho umvishe kibaremerere bamenye ko turi abanyarwanda tugomba gusangira byose biri ku butaka bw'u Rwanda mu mahoro sibyo turebe ko noneho gutura imiruho byarangira tugatura ukuri kw'abanyarwanda yego sibyo bon twigarukiye ku madini n'amatorero arimo arafungurwa yego buriya nari ncomotse kubera wowe n'abandi b'abanyarwanda kuko buriya hari ukuntu umuntu avuga akagenda yibuka n'ibindi bagiye bakorera abanyarwanda ugasanga tugana no ku musozo igihe kirageze ngo n'abanyamadini buriya abantu ziba niba nabonye kuri hano kuri mikoro barimo barasaba imbabazi n'abayobozi b'amatorero higira agatsibo nako ikirehe nabo basohoye itangazo basaba imbabazi umukuru w'igihugu ko babaye intore gito ariko igihe kirageze ngo tubone n'abo mu mujyi wa Kigali n'abandi bose b'abanyarwanda nabo basaba imbabazi abanyarwanda nabi wanyi batsinda basaba imbabazi abanyarwanda ko bo nabo babaye intore gito umvije nicyo kintu cyonyine cyatuma abanyarwanda bongeye bakiyumvamo insengero sibyo kuko umuntu yarucaga akavuga ati hari abarahanyamburiye umvije ariko twongeye tuvuge ngo hari anarahakiriye ibyo bizaduha amahoro Imana itahana umugisha rero tugana ku musozo abanyarwanda n'abanyarwandakazi bagiye gusubira mu nsengero zabo bakongera bagasenga banywa Pasika ndakumva dufatanyirize hamwe nta usigaye inyuma kumva neza gushimira aho bibaye ngombwa no gukora ku gihe no gutangira amakuru ku gihe cyane cyane ibisambo byabaga mu nzu y'Imana n'ubundi ntago bicitse bizagumya bivemo sibyo twereke inzego aho ubujura buherereye kuko biki dufite mu Rwanda ntago ari byo kwibwa n'umuntu umwe nibyo gusangirwa n'abanyarwanda kandi ibyacu twongeye tubitangire bikiri hafi bitaragera kure kuko umuntu ariba akavuga ko yibye amaze kwambuka umupaka cyangwa twazabanga ariko bura ngo ntiyatwibye ngo yaratwibye ageze nko muri Somalia umvishe ntagarurira ugasanga kubigarura biragoye igihe rero kirageze ngo babyeyi musuye mu nsengero zanyu namwe bagabo n'abavuga butumwa n'abahanuzi bongere bakingura amarembo umuhanuzi yumve mu rusengero rwe tureka abahanuzi bava ku mihanda ariko noneho abafunguriwe bubahirize amabwiriza ya leta kandi tunakizwe by'ukuri amabwiriza ya leta meza ngaya sibyo babanze bajye mu muco nyarwanda ngo uvuga iki abayobozi b'amatorero barebe icyo umuco nyarwanda uvuga barebe icyo politike y'u Rwanda ishaka hanyuma babihuze na gahunda yabo bwite ya leta yo gusa bwite yabo y'imyemerere biraza guhesha amahoro buri wese ahantu ari mu myemerere no mu myumvire ye ariko umushumba uri bwongere kuzana ibintu bya mama wararaye ngo urusengero n'urwe sibyo reka nkubwize ukuri so uvuze ngo Imana yashyize ikinyafu none Imana iraza gukoresha abazana imihini ku muntu umwe kandi mwumvishe kuko ubu ngubu amakuru nabangiye y'ijuru Pascal amakuru y'ijuru yumva ndayumva amakuru y'ijuru ngiye nakihera abanyarwanda nuko imbaraga zose zishoboka Imana igiye kuzikoresha kugira ngo yisuze icyubahiro cyayo bivuze iki rero bivuze yuko ubwo Imana igiye kwiyizira nta cyubahiro cy'umuntu uwo ari we wese kuri ubu butaka uzongera kugaragara nk'arusha Imana icyubahiro urabyumvishe cumba nta munyepolitike nta muhanuzi nta muvugabutumwa uzongera kuzamura icyubahiro ngo gisumbe Imana bagisumbye Imana ubwayo umunsi wa none ifasha umwanzuro wo kwiyizira ikicara ku ntebe yayo kuri kino gihugu cy'u Rwanda
uhereye cyo nacyo kose uko yagihagararagaho. Ibi muvuga ngo ni Imana ya Isiraheli, mugiye kwibona ko ari Imana y'u Rwanda, itirirwa handi ngo itahe i Rwanda, yirirwa mu Rwanda ikarara mu Rwanda, igakoresha uwishatse ikamukoresha icyo ishatse. Igiye kwegamira buri wese wihaye icyubahiro cyayo, ititaye ku bikomere izamusigira. Igiye kwegamira buri wese kubw'impamvu imwe yonyine gusa, gusubiza muri gahunda umurimo wayo. Pascal Imana igumugisha. Urakoze cyane. Uyu nguyu yitwa Bishop Ntama, ni amakuru yiwe yarazanye, ariko kandi ntari namenye cyangwa se ntarakorera iperereza nayo nsabwa kugira ngo nyakorere iperereza menye uko ibintu bigize gute bihagaze, ariko tumumenyereye nk'umuntu udakabya, tumumenyereye nk'umuntu utabeshya. Bishop Ntama, abagukenera kuri social media, imbuga zawe ukoresha, bagusanga cyane cyane kare naho hantu dukeneye ko inkunga zabo zerekera cyane cyane. Ikorari TV cyangwa se ukandikamo Bishop Ntama, cyangwa ukandikamo Bishop Ntama, bihita byizana rwose, ntago ari ibintu bigoranye. Nimero ya telefone barayizi, ni 0788 71 686 688. Urakoze cyane, karibu nisengesha. Imana yo mu ijuru, Imana y'amahoro, Imana ikunda u Rwanda igakunda n'abanyarwanda, Imana igendana na buri wese mu ruhande rwe. Uwiteka Nyiringabo, nuragije igihugu cy'u Rwanda ngo ukiyoborere muri iyi minsi yose, ujye ugendana nacyo, ugendane n'abakozi bawe, ugendane n'abanyepolitike bakiyoboye, ugendane n'abahanuzi, ugendane n'abavugabutumwa. Buri wese aho avuga izina ryawe ujye ubana nawe. Mu minsi dusigaje twe ntago tuyizi, uduha umwuka w'ubwenge, ndetse unaho abanyarwanda batuye u Rwanda twese ukuri Imana nziza ngabana buri wese, kandi utange kweza n'uburumbuke mu gihugu cyacu none n'iteka ryose. Abagana iyi korari, abagana iyi YouTube channel Imana Irahari TV, ubaho umugisha na buri wese wakanje subscribe, nawe umugisha n'iteka ryose. Yesu mwiza, amen.